gakora muri Mediane kajya nyuma ariko bagira ko ari umwana uzagera kure ko ngo afite discipline arikoresha niwa mwana Gilbert bana mukuru we niwe muno afite discipline dasanze nzi njaga njya kumureba Zidane gihe oya Zidane nawe niyo mpamva atinze mu kibuga Zidane rwose anze ikibuga ntiwamubona nta kintu wamusanga n'umupapa Zidane nawe nuko Zidane ngeze kumva ndiye umwana rero nuko nawe umwe munyamakuru yemera Zidane Jewese agatinya umuntu witwa Regis. Kuniyo barajyanye muzambike. Regis ngagira igitsure. Mbeze nk'intare. Mwajyanye muzambike n'imwe mwajyanye Zidane. Yaramwigere. Ndongana mwajyanye ngo ariko wowe nyitabaho. No tweza kumutumira hanga mu kiganiro cyo muri weekend. Kandi wari ufite nyi. Twara mutume mu kiganiro cyo muri weekend. Regis arahari tawuti oya nagaba. Sinzi kirako. Ndamuhuta ariko no tuzagutumira none nabo bahari. Ariko akunda Karenzi byo arabivuga. Yeye ugere bimbwiye. Yambwiye ati nemera Karenzi ariko ngatinya umuntu witwa Regis. Twajyanye muri Mozambique gubyo wabakoreye simbizi. Oya ntacyo. Urabakanze. Oya ntabwo nabakanze. Ariko ngiye ntabwo ndi bene ba banyamakuru. Bicunda kubakinnyi. Eh. Rwose. Cyane. Ndi umukinnyi duhuzwa no musaruro. Nakoze report rwose turiyo nyine ijyanye n'umukino ndavuga ati kibuga kiracuritse hano. Sino gusenga ubu ngubu nicyo kigiye gukurikiraho no gukusanya abafana baraho ngaho umuntu akajya ku mavi kuko ikipe yaducuki kibuga mu minota 45 ituma twaje kuzanzahuka mati turangiranye bibiri kubuze babidutse mu minota ya mbere. Umunyamaromoni risarike n'uwitwa nde muri defense bahuye n'abana barabacenga pe no kandi gasaza ka Mozambique ngo bavuga ngo kafite imyaka 38 kambaye numero 7 duhitanye. None se ntabwo uzi ko ariyo match uyu mu Kevin yabibazaga ngo kuki bakinisha Haruna mwanya we ari we wumva bizi muhire Kevin kuko Kevin koko ajemo hari ukuntu yabadukijijeho hari ukuntu yagumanye baro yihagararaho twari tuzi ko tujya nka bitanu tubona turi bibiri byonyine. Iyo ni imwe muri match cyangwa zatumye bita nkaraba umutoza amashami. Niyo mpamvu utamwemera tactician master. Umunya Brazil se arawuhamya kare mu cyumba kibanga ari miki. Icyumba kibanga rero twinjiramo. Twinjire mu cyumba kibanga kabisa abantu bamaze kugera muri ndayibonye Mozambique rega wakoze amabara reje. Oya ntakintu nakoze. Niho ya rega. None se ndi tutabeshya nyiye mu kinyi nanjye nka Regis duhuzwa n'iki si kibuga gusa. Niyo mpamvu wakuyemo Jezi. Ukigira mu buzima busanzwe utari mu kibuga jugira barabeshya hari abakinnyi babakora ndabanyuka jugira niko arikumbwira ariko hari abakinnyi baba mera nk'ukugabanya gwakira kuri indirimbo hari abakinnyi baba bafite baforumye ku buryo utababerwa nonese nka baka ari hariye iriya nyogosho niyo ya mbere nuko ntagenda byonyine wahita ubona ko ari baka ndi muntu na Kevin maze kumumenya ko tujya duhura kenshi igikondo mukiti wawe na Fosse bagiye muri Fosse na umurenga ni wa muyobera Fosse na umurenga wa muyoberwa reje umurenga rero njye nshobora kumwitiranya we n'abari bavukana hari ukuntu hajya bamibi ibisanira byinshi cyane hari igihe nigeze gusuza Buba nsuje nkavuga ngira ni ni umurenga hari ukuntu bajya gusamo cyane barabataramo kare twagiye rero mu cyumba kibanga sha mu cyumba kibanga urebye ni imyiteguro ya Sekafa. Nta bintu byinshi bihari. Uko bitegura Sekafa niko ikipe ya APR FC irimo irwana no kuzuza squad yayo y'umwaka utaha kugira ngo itazongera guhura n'ikibazo yahuye nacyo sezishize ikisanga mu marushanwa yaba umukinnyi n'abatoza umutoza ataramenya n'amazina y'abakinnyi barashaka kugira ngo byibuze bagire igihe gihagije cyo kugira automatisme cyo kugira ekipe iziranye cyo kugira ngo umutoza amenye abakinnyi cyo kugira ngo bamenye ibyo bakina umutoza amenye uko ahuza abakinnyi n'imikinire ye donc baragira ngo barebe ko mbonye n'umuntu umbaza ati tumenyera amakuru rwose yuko ngo APR ngitajyana abanyamahanga ngitajyana abakinnyi nabyumvise ejo nanjye mu bihuha ko jya baragati byabaragashya nabyumvise jya baragashya itajyana abanyamahanga cyangwa abakinnyi bashya ni abashya ni igihuha cyajejo cyari kigenze simvuzaho na gisanze nawe warakimenye
gye nahuye n'abantu kandi bari intellectuels bakunda umupira gusa nabareyo baravuga tapeyi irimo kugura nabi ati niyo mpamvu ifite ubwoba bwo kwiyegisposa aba banyamahanga ngishobora kutabajyana muri sekafa ngo nta makuru yaje ngo bataza kugaragara nk'aho baguze nabi ngo ari impfube baguze hanyuma se amaherezo bakazakina hari ibintu abantu bavuga ubu se hari ikipe yakora ibyo bintu bazabahisha se no muri champions league bazabahisha se no muri otomatisme yakabereye hariya muri sekafa bazabahisha kugeza ryari ikibazo ikipe ya APR ifite ntago ari uko ishaka guhisha abakinnyi ni ikirere sibyo ikibazo gihari kimeze gitya ni ukuvuga ngo APR ifite umukinnyi w'umunyasenegal niwe wageze hano mbere sibyo wari no muri stade wari no muri stade yarakinnye iminota y'inyongera Arius Wane umudefanseri wo muri senegal muri jarafu urumva ni ukuvuga ngo uwo mukinnyi arahari furu mu myitozo icyari gisigaye ni ibyangombwa bye za ITC n'ibindi byose bikarangira noneho akaba umukinnyi furu w'ikipe ya APR ariko Arius Wane no mu myitozo muramubonye arimo uwo ku kigero cya 99% azajyana n'ikipe muri sekafa sibyo Swane sibyo kuko ameze neza abakinnyi babiri b'abanyegana aribo uwitwa Lampte urumva Richmond Lampte ndetse na Dauda Saif bariya bakinnyi baje mu Rwanda APR isa naho ibihutisha ngo bave hariya bagere hano mu Rwanda basinye nicyo bashakaga kuko nka Lampte urumva nka Lampte yari afite izindi ofure nk'eshatu enye zishaka Lampte uyu munyagana urumva dore ko yari dekaye kera bwa yari nabwiye Asante Kotoko mu kuwa gatatu katazongera niyo mpamvu yamaze nk'ukwezi kwa nyuma muri shampiyona adakina yari yasaga n'uwashwanye n'ikipe yego Lampte bamuzanye shishitabona azana mbere ya Dauda Dauda nawe nyuma y'iminsi ibiri yaraje azi Kigali aba ni abakinnyi beza bakomeye abafana ba APR hatagira ubayobya aba ni abakinnyi beza bazi umupira pe urumva bazi umupira hatagira umuntu ubabeshya aba ni abakinnyi bakomeye bagomba kwijyana amatsinda bazi umupira bagomba kwijyana amatsinda uno ni urabyemeye ni abakinnyi bakomeye urumva ngo ni abakinnyi bakomeye iby'amatsinda ni ibyawe menya ngo ni abakinnyi bakomeye urumva ni ukuvuga ngo baje ariko bagomba kugira gute gusubirayo ni ukuvuga kugera uyu munsi ntago barakora imyitozo babaye oblige bamaze kurangiza ibintu byose gusubira iwabo kugira bajye kwitegura mu gihugu cy'iwabo kugira ngo bitegure basezere imiryango yabo n'amafaranga bagira icyo bakora hari ugira ibyo akora ariko bagomba gusubira iwabo sinzi niba bagiye ariko gahunda niko imeze bagomba gusubira iwabo bakabona kugaruka none se kare ukiraho sekafa APR byibuze iramutse igeze kure yabikinnye nk'imikino 9 cyangwa 6 kuko hari itatu yo mu itatu yo mu itsinda sibyo yakomeza ikajya 1/4 nini yakomeza ikajya 1/2 5 yajya finali igatsinda 6 cyangwa ikaba yabonye umwanya wa 3 mu rugero ikawukina mu mikino 6 byibuze aba banyamahanga baguzwe babaye bahari byuze umaze kubona ngo uyu ashoboye iki azafatanya n'uyu munyarwanda kuri uyu mwanya Gilbert na Swane bazaba bameze gutya cyangwa se azasimburwa n'uyu kuko kumbwira ngo iya APRFC itajyanye abakinnyi muri sekafa iraza kubarebera kuko bamaze barabaguze babazi icyo ni kimwe ahubwo hari ukumenyerana bazaza se kumenyerana muri shampiyona y'u Rwanda aba ari rwoje gutegura amatsinda nibyo ndimo nkubwira APR irimo irakora ibishoboka byose kugira ngo abo bakinnyi batahe sibyo bahurira n'ikipe
muri Tanzania bave akrawe bave akrawe ndabajya Tanzania Dar es Salaam cyangwa niba bakiri hano bagaruke hano bajyana na equipe ariko bagomba gukora ibishoboka byose bakajya kudatangira irushanwa ariko bashobora guhurira yo ariko APR irimo irakora ibishoboka byose ngo muri Sekafa izashobore kuhabonera squad yayo yose urumva hanyuma niyo batakina imikino yose ariko baba bari muri Sekafa baba bari he uwo bazamara gusinyisha azajoininga abandi akine Sekafa mu kinyi APR irimo ishaka utari muri competition cyangwa udasoje competition sibyo ni kuvuga ngo bazaza bajoininga basanga ekipe bakina sibyo APR yo kubgayo Sekafa bizaba byiza iyitwaye ariko irayifata nka pre-season ko kugerageza guhuriza yo groupe yayo urumva cyane byaba byiza bagakina imikino myinshi muri Sekafa bashoboye kugera kure urumva ariko barimo barakora amanywa nijoro mu cyumba kibanga kugira ngo abakinyi bane batatu babanyamahanga bamaze gusinya sibyo cyane nabandi bagera kuri bane byibuze bane bandi bagomba kwiyongeramo ubwose abakinnyi barindwi byibuze uko byagenda kose bashobore guhurira muri Sekafa umukinnyi umwe ariko nawe utarasinya utarabasinyira ariko bari mu biganiro umunyamari umunyamari niwe bigoye kubera ko ari muri equipe nationale kuna bonye ndi ni numero 10 Siakombo umunya Zambia Siakombo ugiye kuvugwa Siakombo numubinga ugiye kuvuga nawe ari mu biganiro bya nyuma na APE ariko nawe ntarasinya ateye ubwoba bigenze neza nawe numunya Zambia akinira Power Dynamo Siakombo ni Zesco cyangwa Zesco ibintu nk'ibyo ni Zesco Nizesco Siakombo nawe ari mu biganiro bigenze neza nawe agasinya kare ya joininga akaba yakina Sekafa ariko abakinnyi bari available nta mukinnyi APR izasiga ngo kubera ko idashaka ko ubusiyoroji kurumva ishoboka ubwo wabwira umuzungu ngo ujyane umukinnyi amen yatoje abakinnyi b'abastari barenze bariya kumbwira ngo ubuntu ni rampte cyangwa ngwe ngo arasigara kugira ngo byaba ari agashya amen hari ibintu biba bidashoboka hari ibintu biba bidashoboka na gatoya so APR ni ibyirimo irimo irarwana no kugira ngo izabone groupe yuzuye hariya muri Sekafa bakinane imikino yayo wa mbere kuri kuwa kabiri nabwo Sekafa izabitangiye izakinamo na Sing da Black nizere ko uzabuduha amakuru ya PFC cyane gatanu kuri gatanu ariko abantu bibuke ko ubu ngubu marakana batwamaze kuinstara tayari Sekafa yose abantu bazayikurikirana uko yakabaye uzagiyogeza live guturuka ni Zanzibar ni Dar es Salaam bavuga abashaka kuyirebera woza buri Dar es Salaam marakana noneho live uyoboza bayirebera abantu nyine nk'uko n'umuntu wajya kurebera yo match wenda y'Ufaransa na Espagne bambi na Portugal mu yayero Sekafa yose screen amaze kwirebera marakana bazayirebera kuri screen ya 90 na kinini cyane kingana n'urukuta cyane abafana b'umupira baba ba APR n'abandi bashaka kuyishungera nabikundira umupira bisanzwe uzaduhurira marakana cyane muzajye mucikanwa amasaha yose murangirana batahazi barangira bahazi ariko Sekafa yose murayifite cyane okay ubwo se muri APR sibyo kare cyahubwo rero urebye na ndumva ari ibyo niyo nabwo baritegura ngira ngo matariki nk'arindwi nibwo bazahaguruka berekeza muri Tanzania match yabiri ya mbere iri ku wa kabiri nabwo izatangira tariki 9 tariki 9 kwa karindwi urumva ntabwo bagomba kurenza 6/7 batarahaguruka ubwo ni hagati yo ku wa gatatu no ku cyumweru ku wa gatandatu no ku cyumweru muri weekend bagomba kwerekeza i Dar es Salaam amakuru ahazabera Sekafa ari se uyu munya Senegal basinyishije yarafite contract cyangwa yarirangiye kare hari amakuru ni rumors bihuha avuga ko uyu munya Senegal ategeza arangizanya n'ikipe APR yakora iryo kosa ngo uyu uri kuvuga ari Swane ninde Swane yaragifite amasezerano muri akipe muyihe muyiri yavuyemo muri kose nago se APR yamuguze ariko
mucunge kuri ibintu bari kuvuga se ko ngo Sekafa bashobora kuba batararangije injiniya cyane bande se batararangije ngape ni kimwe cya kabiri bashobora kuzafata ya mbere muri buri tsinda n'indi imwe nka best rules mu kwangiza kabiri zabaresha tufate mimana ubwo kimwe cya kane nagiye bazata bajya kimwe cya kabiri amatsinda sa tatu se hazazamuka imwe ya mbere numvaga azazamuka ebyiri Sekafa ngo yihute ko izarangira kuri makumyabiri n'imwe gitangiye ku icyenda ni iminsi icumi irushanwa rigomba kuba rivuye mu nzira kubera ko barabizi ko amakipe azitabira harimo abagomba kwitegura amarushanwa nyafurika bagira ngo rive mu nzira ubwo iyo ni apudeti ubwo niba ari uko bizagenda imikino yabigabanutse kuri APRFC ya mikino twabaraga itanu itanu oya ariko cyane ko nibura harya mu itsinda ntiharimo amakipe ane ubwo ni imikino ingahe nanera nane kuko izajya ikina hacamo umunsi umwe cyangwa ibiri bitewe ni iki gishya muri Kiyovu Serge kuri ibyo bya Swane wabazaga siko bimeze Swane ku ruhande rw'amaclub APR byararangiye nta kibazo na kimwe gihari urabona nibaza ko ibyo aho biva ku makuru ngiye ko nabikurikiye uyu mukinnyi yakiniraga ikipe yitwa Jarafu muri Senegal yabaye kabiri ariko afitanye amasezerano yari ameze nk'impizanyo yaratijwe na akademi yitwa sinibuka izina ryayo ariko ni akademi ya hariya urabona bafite amakademi afite abantu bayo ba nyirabakinnyi noneho nibo bafata ba bana bakagenda babatiza mu makara urabona ngo wenda ashobora kuba ikibazo kiri muri akademi niyo kipe akademi niyo kipe niho batumvikanaga neza amafaranga batumvikanaga neza ariko APRFC yaje kubasaba kumvikana bagakora inyandiko babyemeza banavuga bati ese twe turishyura iyihe club turishyura club d'origine yamureze ese turishyura iyo yakiniraga cyane ko buryo izo academy ntago ziba zishobora gutransfera umukinnyi ubwo ni nka biriya bintu bya kedi ni ukuvuga muri sisiteme uba ugomba kumusaba muri ekipe yakiniraga sibyo nkuru ekipe rero yakiniraga mutumvikanye wumvikanye na ekipe d'origine niba tuvuge akademi iri bufate 70% ekipe yakiniraga igafata 30% ariko still ugomba kubona go ahead ya club kubera ko ya club yakiniraga nizakora transfer nizaguha ITC nizaguha release letter muri system so amakipe yombi bagomba kubyumvikana ariko nibaza ko ngo nta kibazo gihari umushinyi wa Persona nawe nta kibazo ubwo iyo ni n'umunyazambiya n'uwavugaga ngo ni umubinga karenza avuze ko ari umubinga none se umukinnyi bavugaga ko yagiye muri Tanzania APR yarangayeho gato n'indi hari umukinnyi ngo APR ishobora kuba ukaze pe nerega ni umuvuari si bisa muri kuvuga wabaye topisco umukinnyi wa sezo APR yarangaye gute se yakamukiye yaranze APR ntabwo yarangaye si sinabikubwiye se bamuguze mu 400 se simba APR yagura umukinnyi mu 400 rigara hari APR nayo hari aho itaragera hari ibyo yifuza gukora ariko ntago iragera kuri urwo rwego amafaranga itanga aracyari make aracyari make cyane nuko imyumvire yacu ejo nahoze mbona umuvandimwe Rugangura Kisera avuga ko bije ari miliyari umunani izo miliyari umunani ni nkeya koko kare ariko yavugaga bije ya Minadef bije ya APRFC yes miliyari umunani z'amanyarwanda Akisere Rugangura ni komedi ntabwo ari komedi nawe ni kubyemera se byashoboka se wazana abakinnyi bameze gukoresha ngaho yabare none se twari hano muvuga ko APR bya basket yakoresha miliyari ebyiri nyine tubwire ufashe se amazu neza bari kwemerera abakinnyi yo kubamo n'aya mamodoka bazabaha nta mukinnyi wa APR icumbikira amafaranga arenze 300,000 by'inzu oya kare urabeshya ngaho baza urabeshya mbaza se ubu se iyi hano muri vision ubu iriya nzu ni 300,000 vision hehe hano hirya muri uyu mudugudu uwo mudugudu uwo vision
ni gacura ari ni he abamo abamo abakinyi ba pe uriho bazaba bahe ngaba star baramte naba niba niba bana bamubwo baba ari benshi bayifatanyije ngo niho bazaba ntabwo aperi ikodeshereza abatoza niba wenda bashobora kuba bayihenda baba mu apartment koko ari class ariko abakinyi kwazana umukinyi wa miliyoni 16 ku kwezi uzihembwa ukamubesha mu nzimu 300 ikibazo cyawe ni wumva narakubwiye nta miliyoni 16 ya peri yahemba abantu bo muri Ghana bababaye cyane ihemba amafaranga menshi imuhemba 600 abantu bo muri Ghana bababaye cyane ati ntumva ukuntu abasinya b'abanyamakuru mu Rwanda batemera abasinya bo muri Ghana bagiye kubabeshya nyine n'abatranslate nge ndababwiye ati ibi bintu mwabyumvise uyu muntu ni watangaje transfer bwa mbere none yaje anavuga ko ibyo bintu bidashoboka bababaye cyane ati baguhe proof niba babifite baguhe proof akubwira bati do umukinnyi bamuhagarika se hari uwafotora ayo masezerano nta bihari yaba rampute yaba dawuda si buvuga bo muri Ghana nta n'umurenza umushahara w'ibihumbi 600 none se ubu uri kumbwira ko umuntu witwa Benjamin waguzwe 50 yawe waguzwe 50 wahembwaga bitandatu ni bitandatu yahembwaga Benjamin bitanu uyu wahembwaga bitandatu ni ushaka kujya Libya uyu munya Sudan ariko yitwa nde Shibubu uburi kumbwira ka peri iri guhemba rampte bitandatu nk'amafaranga ya Shibubu n'amafaranga yanzuye kuri rampte ariko arisize impamvu umutinya kuvuga amafaranga y'abantu ariko reka nkubaze reka reka nkwibarize uri mu manager uwo mu mupira sibyo njye numva twarenga imyumvire yo ahubwo njye mbona bizaca n'intege sibyo kandi byakabaye ahubwo bifasha kugira ngo n'andi ma ekipe azamura urwego sibyo ariko ntituzana tukavuga ngo sezishize sibyo aperi yaciye ibintu yaguze abakinnyi ngo bahenze sibyo ntiyajya mu matsinda reka mubaze aperi yatanze Bijere Kritema ku makuru mfite y'ibihumbi 280 sibyo ubu niyo Kritema yose ntabwo bishoboka regisi tuvugisha uri siniya baguze abakinnyi bangana iki ngo uyu rampte oya ndakubwira sezishize ubushize batanga 180 uri Kritema yayo uretse Kritema yayo yari 280 sibyo by'amadolari sibyo ayo mafaranga iyo yashyize mu manyarwanda ni nka 300 000 nsingaye nkeya zirengaho sibyo ayo mafaranga abaguze abakinnyi kuri seze ebyiri sibyo ni ukuvuga ku mwaka ubaze bagusanga batanze nka 150 000 za rekiritema zo kugura abanyamahanga sibyo hanyuma ukavuga ngo iyo kipe ngo yaguze byacitse ngo irashaka kujya mu matsinda ayo ni amafaranga atagura umukinnyi umwe wa yanga noneho ubu uretse nkubwire amafaranga atagura umukinnyi umwe wa yanga noneho bari kuyahereza umwe w'iry'itanu oke ariko ni iry'itanu sitiri ku myaka ibiri sibyo ni ukuvuga ngo baba basohoye amafaranga sibyo tuvuge niba ari 170 000 iyo ubaze usanga bakoze rekiritema y'ibihumbi 350 n'urugero sibyo cya 350 000 pari sezo sibyo kuko ekipi igira bije ya buri mwaka ya rekiritema iyo usinyije abakinnyi b'imyaka ibiri ukabasinyisha ku 170 000 ubu urekirisa abakinnyi ba 350 000 kuri sezo sibyo ayo ni amafaranga ndimo nkubwira ko uwo mukinnyi regisi avuga sibyo simba yayarengeje umukinnyi umwe yayarengeje yaguzwe 400 yaguzwe 400 mu bintu bizaba binjira reka nanjye ndipuru nawe ni ukuvuga ngo yarengeje kumenya ubuzima bwari amakipe nese ya simba na yanga aho nanjye urumva ndipuru na kare uvuga iki reka ikibazo urumva ko dukeneye standard sibyo dukeneye kuzamura standard birababaje kuba hari amakipe yacu kuko adafite ubushobozi ariko ashobora kububona please abapolisi wumve ko standard umupira ahantu ugeze ubushobozi irukana amashami ngo ntiyajye mu matsinda wamuguriye kirongozi wa 20 000 wumve ngo waciye ibintu wamuguriye uriya mukaseri w'i Burundi wa 10 000 sibyo wamuguriye umugande
wo miliyoni zingahe waguze erijya wumva ngo waciye ibintu erijya wamuguze ibihumbi 40 ubwo parisezo ni ibihumbi 20 nuteranya polisi rekitema zayo kuri sezo uraza gusanga nta miliyoni 150 zirimo sibyo hanyuma ugende ubwire polisi ngo aba polisi baciye ibintu baguze mashami natagira noneho baramwica yabamuguriye abakinyi ibintu byaracitse agomba kujya mu matsinda agomba ku my friend standard ziracyari hasi cyane hakeneye ko imyumvire ihinduka abantu bakamenya aho umupira ugeze abo polisi niyo batanga bijero kritema bagahindura imyumvire bakamenya ko miliyoni 150 zidakora ikintu uvuga nibyo reje ayo mafaranga aratanzwe nibyo sibyo kandi bafite no kuvugura uwo mupira kuki bigirwa ibanga kuki bigomba guhishwa kuki bitajya ku mugaragaro APR standard urabizi se kuri APR impamvu bigora urabona urabizi ministeri y'ingabo yindi kipe itabigira ibanga ni iyi iyi ni APR amakipe yose akenshi atangaza abakipe agatangaza uretse kuba washaka amakuru hari ikipe wari wumva official yatangaje ngo twaguze uyu mukinnyi aya uretse kuba wowe wabimenya ukabivuga hari ikipe wowe subiza mbwira ikipe ya official polisi yari yatangaza ngo nta n'ikipe ibikora ku isi sport yari yabitangaza turabimenya nta n'ikipe ibikora ku isi nta ekipe official ariko nk'umwe mu bantu bituma official batabitangaza se cyane cyane nka twe tukiri abamateri hari igihe nk'umukinnyi ashobora kuza badirinze atabiza ari nk'umunyamahanga kandi azi ko ari kaganga yahagera bakabwira ko undi yaguzwaya bikaba byamuca intege ariko kujya gukina n'umuntu wenda ugukubye kabiri muri rokiritoma akurusha umushahara kandi wowe ureba ukabona ko ari wowe uzi kuri kagame kandi uzotanga uhembwa igihumbi ukajya gukina na 14 ariko ibyo biramenye muri Arsenal ntabwo amafaranga havetse yahembwa undi mwana uzamuka nyine umushahara w'umuntu none negosiyasiyo ze ziba ari ibanga professional ibura ni n'abacuruzi ibintu byabo byose bisa nkaho biri open kubera ko n'umupira wabo n'ubundi urunguka ariko nkatwe tuba turi muri manka buri gihe twebwe bijyanye na n'icyitwa foot business turi inyuma ya zero hanigiye nicara nkatekereza ko igihe kizagera umupira wacu ukaba waba koko ari ubucuruzi bwunguka budahora muri manka ya miliyari ya miliyoni nkareba ushobora gusanga wenda ihomba miliyoni 800 kuri sezo kiyovu hafi ayo mukura ugasanga ni hafi byose zijya kuba kibuko ureba imishahara ureba za rokiritoma ureba ibindi byose bigiye bishambikiyeho amaprime amarokari amatransiporo ari ibintu byinshi ugasanga ikipe ishobora kuba hano mu Rwanda imeze neza niri nk'umwenda wa miliyoni 500 n'izizo turere ahubwo zirahumba n'izo zira umwenda nuvuga ngo twe tukorera mu mwenda nicyo mba ntekereza ntibizagezaho koko siyo ko turacyari kure ntekereza ko financial fair play yari itazaza byari ibindi bintu nibiba bizaba mu myaka ya kera nko mu myaka ya jana muri Afurika ntibishoboka kuko barabizi neza ko ntaho bakura ntago kimpira ni ukuvuga ngo nta bafatanya business y'umupira ntago iraba business rivayabo ku buryo wavuga umuntu nimuzane nkurikije hayiretse ndi kubona Abraham nakomeje kumureba ko mu hayiretse ararenze pe ari hayiretse ubona ukabona ko atari ibintu byagwiririye umuntu ukabona koko azi umupira ahubwo nikomeza kuzarira ziramurya agapapu kandi nongere mbibutse ko hari taranse ni uko ngo ibi bintu bijyanye n'urujya n'uruza muri iki gihe hagati y'amakipe nzaba kubita inkuru hano mu rw'igihumure izaba ariyo nkuru izaba ari operasiyo izaba ariyo nkuru nyamukuru inkuru yawe nta nkinge babwira muzahita mwumva ko ndi nabashaka kwaruka ni ari ni inkuru ijyanye ngo ijya kumera taransiferi ijya kumera cyangwa se kuko izaba irenze tutangiye kuducanga mbere y'uko nkujyana muri Murera rero oya ariko nsaba mu cyumba cy'ibanga icyumba cy'ibanga twa Karenzi yatubwiye ko apama azarekurwa sinabyemeje ariko most likely agiye muri sekafa akigaragaza ashobora kuba agiye kwigaragaza ni opportunity yo kumva najya muri sekafa akapuruva birashoboka ariko kugeza ubu harimo mu cyumba cy'ibanga barimo baratekereza uburyo batandukana nawe bakazana uyu nguyu twabonaga bakazana Siakombo hagomba kuza abawinga uruca iburyo n'ibumoso muri APR hamwe na Fortebet uyu munsi se hari icyo baryamo uyu munsi se hari match ndi kubona hari muri Major League Soccer no muri Amerika se Amerika ntazihari
manager isoko barahubwo mu misiri yarayi baye ahubwo nibyo narebaga mu misiri za zamareke zirabazi hago bigaragaje nta nijoro nta kintu wasaruye nijoro nta match zari zihari nkubejo bizaba ari uburyohe ari ubumara Fortbet akadomorana wa abantu ba betting online kabisa abantu bakunda ku betting na Fortbet kuko ituma barya amafaranga menshi bikubo ni byinshi none bikongeraho ko iyo kubera kitagira cash out bituma ayo uri buryo n'urayarya akuzuko kashinga uti kipigeti wone gitego ari buryo nk'2500 ugatwara ijana ugakiura ijana ntabwo bijya bikubaho bakora cash out usa nk'ugira ngo gitego ntikibone sikite kibone ngese subize cash out zanje ziza mbere niyo yikubye kabiri nikuriramo ikindi kiza cya Fortbet iyo utari bukashinga uti bisobanura ko nta impamvu yo kuragira match ujyane nayo cyangwa uyihindure ushobora guhituma rwose yigira mu bindi ugatuza ugategereza kuza kuri barizirita cyane umwe Bavaria ni kinyobwa kidasembuye kitagira rukundo hano mu Rwanda gihagarariwe na New Kigali Line Market rero abone 7825 325 cyane turacyashimira kandi SP ifite iriya essence ku modoka ya nyuma ya 2011 kuri SP y'igikondo SP mu Rugunga ayo ma modoka ni ukuvuga ngo ashobora nuvuga ngo irarondereza iyo essence nicyo niyo karite yayo nicyo izwiho yitwa Edge 95 naho bayigira ariko mukomeze mwimeje neza muteka ifunguro irimo ikirungo chico tomato kabisa n'abantu bari mu gikoni hariya kuri Esperanza nibuke nahare mpariye bizuru iryoshye bitaruti hunze inzarwe y'isayo sha inzarwe y'isayo I'm going to go to the next one. Okay. Eske Sports Center kuri UTC. Hariya abakenera wenda kujya bahamagara no guhamagara 0783. Murikumva? Cyane. 4989386 4989386. Kabaza icyo kene cyose gifuka kuba ari sport. Gusa zira suppresses za Karenzi zikundishije abantu. Zitwa Karenzi mugira ngo ni za Karenzi. Ni marike yitwa Karenzi. Karenzi. Y'abafaransa. Ndayitangira ubuhamya ikindi kintu bujya nuko Karenzi utabizizi nuko ngo ntabwo ari nk'ibyiyondo bigiyeho kozaho nta nuvuga ngo iguma na wa mwenda wayo muri ko nayo yagiye kuvuga ngo mubiri ariko wayo w'umwimere sinzi ukuntu ziteye kabisa ziri ya surprise ziteye ubwo ntizinaremera okay ara kuri UTC Radiant abagira ikindi kibazo ngingimira ku buryo bwo gusemba ko umuntu wese abashaka kuzagira ngo azabone amafaranga yake muri kintu cyarimwe mujye muhamagara 1810 yes muri Kiyovu rero reka tujye duhere muri Reyo duhere muri Murera gatoya hari akapde ni mugoroba hari ahantu na ciye gatoya ni nkuru cyaka kubaza Karenzi twagenderana n'abantu bamwongere inde